Agatotsi kagize gutya karabura, ducana amatara. Ese ubundi wakwibaza iyi nzu abantu bazamo bagatinya, ntibagire ikintu na kimwe bakora, inzu bakubaha, wakwibaza ngo qu'est-ce qu'il y a? Eh? Ni ekibazo bagenzi. Umugore agize hatya, ni mu gicuku bagenzi. Umukobwa ni mwiza, niba abantu ushobora kugeza uko wabona, ariko wamureba n'isura ye ugahita umenya ko rwose uyu mwana w'umukobwa usanga nta rukundo yigirira. Ubundi hari abantu bagira urukundo, urumva, ntibabigaragaze ko barugira, ntibagaragaze ko ntarwo bagira, ahubwo bo bakababariramo mo imbere. Ahubwo yagira amahirwe yo kugira gutyo ugasanga ari nk'umuntu umukunze, kugira ngo abyakire yuko umuntu yamukunze by'ukuri biramutonda, bimera nk'inshishi zirimo gutambuka. Nyuma za nshishi iyo zibonye zirimo zirarenga, ahita avuga ati: "Buriya nyabuna rwara urukundo." Iki gihe burya hari ibintu biba bibaho bikunda kurenga n'ahantu hose. Ibyo uzagira ko wakora byose uzabyigeho. Ntabwo urukundo rw'izi saha rugaragaza ibikorwa cyane, ntabwo aba ari urukundo rwa nyarwo. Burya umuntu uzaza kwereka ibikorwa byinshi, akakwereka ibintu birenze, uwo muntu aba afite ikindi kintu ahubwo agushakaho gitandukanye. Ariko nyabuna wa muntu muzasangira duke akwereka atanafite, ahubwo ati: "Basi utu tuntu mfite ni dukeya, tudusangire uko turi," ariko akwihanganisha ko ejo hari ikintu mwazageraho. Yego, ntuzihute, ariko nanone ba hafi nyaya. Basi katurore, iracyari Magic House hamwe na Vigero Robert na Lani. Ndabakunda ndetse na kama kawaida. 2024 kuri YouTube channel Vigero Robert agasonga cyangwa se The Home Camp Studio, yeah. Barakwereka hakuno hari uwaje gukomanga. Yemwe yemwe, uyu mugore iri ni we n'ubwa kabiri ahiriwe, kandi ijoro ryashize yaryamye. Mwese ko nyirinzu we kwa kozi ko abandi mu gitondo babyuka bacaho, yazindutse aza kumureba. Yazindutse aza kumureba hakuno. Muraho muraho, icara icara. Ah! Amuhaye ikaze. Nagira ngo ibibazo bimuzanye etse wumve gatoya itubazo ati: "Mwaramutse mwaramutse." Niwe. Wowe se umeze ute? Mzima. Ameze neza. Aha arabanza arareba inzu bajyaga bamusubiza amafaranga. Ah, umeze neza? Meze neza. Koko umeze neza? Meze neza. Karibu. Urakaza neza. Ah, urakoze urakoze. Hanyuma arabanza ndebere nawe. Maendeleo mengine? Bimeze bite se? Ibintu byose ni amahoro. Ha. Vipi? None se Umehangaika. ah, inzu urayibona ute se? Ah, kweli nimefurahi. Inzu rwose nayishimiye pe. Ariko abana bibweye buriya baba bafite ibibazo byabo. Anje rero.